Ariko se wari uzi ko kumva ijambo ry'Imana rya buri munsi ryagufasha guhindura ubuzima ndetse rikazaguha amahirwe yo kubana n'Imana ihoraho mu ijuru? Ndagushimiye cyane. Njye mugiye kubana nitwa Sione Habiyaremye. Reka tureke gutinda dusome ijambo ry'Imana riri muri Yeremiya igice cya mbere dore ku murongo wa 4 tugeze ku wa 10. Ijambo ry'Imana riri kuvuga ngo, nuko ijambo ry'Uwiteka rinzaho riti, nakumenye ntarakurema mu nda ya nyoko, kandi nakwejeje utaravuka, gushyiraho kuba umuhanuzi uhanurira amahanga. Nuko ndavuga nti, nyamuneka Nyagasani Yehova, dore sinzi kuvuga ndi umwana. Ariko Uwiteka arambwira ati, wivuga uti ndi umwana, kuko abo nzagutumaho bose uzabasanga, kandi icyo nzagutegeka cyose nicyo uzavuga. Imana yo mu ijuru itugirire neza. Nkatwe nk'abakristo hari igihe tujya tugira ngo turi abana bato, cyangwa se tukagira ngo ibyo dufite ntabwo bihagije. Ariko ndakubwiza ukuri, nimba koko uri umukristo, nimba wizera Yesu Kristo, ukabemera ko Imana yamutanze kugira ngo agucungure, ugomba gutangira kuvuga ubutumwa bwiza. Ugomba gutangira kubwira abantu ko Yesu Kristo yadupfiriye kubw'ibyaha byacu. Ugomba kubwira abantu ngo bizere Kristo Yesu nk'umwami n'umukiza wabo, kuko akazi yarakarangije, igisigaye ni twebwe tugomba kumwizera. Ikindi kintu nababwira cyo, hari igihe ujya wumva ugize ubwoba, cyangwa se kumva ko wowe utihagije wowe ubwawe. Ntukazajye wumva gutya, ahubwo wowe aho uri hose ujye ugerageza uhamye ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Nugira ubwoba, hari Yeremiya, iyo tugikomeza gusoma muri Yeremiya 1:19 aravuga ngo bazakurwanya ariko ntibazakubasha, kuko ndi kumwe nawe kugira ngo murokore, niko Uwiteka avuga. Icyo Kristo Yesu atubwira ntago ari kutubwira ngo mucike intege, ahubwo ari kutubwira ngo tugende tuvuge ubutumwa bwiza, ngo ntago bizatunanira kuko turi kumwe nawe. Imana yo mu ijuru ishimwe cyane. Ntitugire ubwoba, ahubwo dutangire tuvuge ubutumwa bwiza, duhamye Kristo Yesu twamenye, kuko nta bwoba biteye. Imana yo mu ijuru tugirire neza. Mu musomyi rero baduha ikintu cyo gusengera. Tugiye gusengera tusaba Imana ngo, Mana Data, mpa gusobanukirwa umuhamagaro wanjye no gukomerera mu masezerano yawe ibihe byose. Dusenge dusaba Imana, se niki twakora, ni gute twakora, ese amasezerano waduhaye ni gute twayagendamo. Ibyo bintu nitubikora, Imana iraza kwishima ndetse duhabwe umugisha wayo. Imana yo mu ijuru tugire neza. Ikintu rero nabasaba ni cya kindi, ni ukwiga ijambo ry'Imana uko ubishobojwe, ndetse no kugerageza kurishyira mu bikorwa. Ikindi ni ugusharinga video ku nshuti zanyu. Ikindi ni ugukora subscribe na comment, kuko ibyo ngibyo bifasha umurimo w'Imana. Ndabashimiye cyane.